ngo biri mango sima ngo nimunzanire umuntu muzure kandi amaze kurira ngo toje ni inzahute yapfuye ndavuga nese kuki atahise Shadi Barati cyo kibuno kugira ngo azahamagarwe n'abahanzi niba rakinyuma agenda akabyine tu agashyire wa kubit ariko se nka mama Charlene yazana ko yazana icyo kibuno ngo kirebwe nande buriya ngo bari abantu bangana na Firidausi hari ukuntu nyine ngo hari ukuntu buriya iyo si w'igikari cyabo usanga inkike zimeze neza uti mubanyweye amaraso muba pasiteri cumi nanjye ndimo none bamubaje abapasiteri yasangiye ati ntabwo ati mbavuze byaba ibibazo ndi kubaza abantu nibyo koko wavuyeyo ariko se niba wavuye ikuzimu wasengewe nande ninde wagusengeye Firidausi nagikuri iki kiganiro cye n'icyandi mbati naragikurikiye ni ukuvuga ngo Firidausi aravuga ati jyewe ndimbati yanyibeshyeho arambwira ngo ninongere muhe ati jyewe bitewe n'ibyo yankoreye ati ntabwo nari kwemera kongera nanze kongera kumuha niyo mpamvu yaje ansebye noneho Muranzi, yes, you know, it's your boy P. Onika Sweza, mwaka shima kamba suza, manu humojisha kandi ikomeze, ibarinde, aujourd'hui, tout de suite, à son moment, at this moment, je suis avec mon frère, mon cher ami, oui, horeye, Franskwa, aka Karos. Karos? Chaka, non, vous avez ni kamer, kou, n'y a eu, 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 reka izina ryo mu cyaro rinkuri cyane mu mujyi mbabarira ariko rero uzi nkunda ko kantu kawe n'akantu kawe tu so Karo manje kwisegura ijwi ryanjye ewana rimeze nabi kuva ku wa kane anjine zimereye nabi cyane nta kibazo za anjine ni inzoga nakirenze aho inzoga se wageze ngo gusenga muri adeperi wabo hari inshuti y'akabari genda inshuti ya bibiliya reka ariko ntabwo nanjye narazizi ariko ubwo uzi ko vino ari umukobanyi ariko se zitagukubaganishije ngo murumva ntayo abantu banywa inzoga mwisubire inzoga nimbi haleluya ahubwo ufashije minisiteri tunywe resi tunywe ji tunywe amata yego n'icyayi usengera oya icyayi cyayi njyewe oya cyane ngwarabira oke ibintu bishyushye bituma umuntu ahari iryo niryo riryohera abavuga butumwa Waramutse fresh ndaho ndashimye amakoti nibisanzwe nawe urabyumva abanyarwanda benshi by'umwihariko abakristo mu itorero rya ADEPR bashimishijwe n'inkuru y'ifungwa rya Pastor Emmanuel yego ese namwe byarabashimishije cyane ko bibiri tubuza kwishima ikibi kibaye ku bandi ntabwo nishimye ariko nanjye mubanezerewe mu buryo bumwe bw'umuryango ndimo kuko naranabisabye ahora ni ikiganiro nawe naravuze ntuno mubyeyi naramuka adafungishije uriya mutipe nanjye nzaza noneho nkora ibirenzeho urabyibuka ndabyibuka cyane twicaye ahangaha ni ukuvuga ngo mu bantu benshi bari anezerewe kuko kumva ngo nanyweye amaraso mu bamwishe ndimo akiyemerera ibyaha hari bufashije inzego z'ubugenzacyaha kugaragaza nyine ko bagomba kubika umuntu rero twashimiye RIB uko yabigenje neza kuri Karosi uyu Emmanuel akimara gufungwa ibyiyumviro byawe n'amarangamutima yawe yabaye ayahe kuri uriya munsi amarangamutima mu gutangira byaranshimishije ariko uyu munsi ntabwo nishimye kubera iki Karo uzi impamvu ni uko uyu munsi yavuze yasobanuye neza yuko yitwikiraga kandi nsanga hari abantu benshi koko bahimba puranka
ari ugutwika wenda ikibazo nuko yavuze ko yishe nako yanyweye amaraso y'umurambo ariko byanze bikunze nawe ibyo yakoze ni nk'ibyo Oliva n'umugabo we bakoze kuko nabo babeshye ko batandukanye ariko tandukanye ibintu byo kubeshya abantu ko batandukanye n'umuntu none ukabeshyera umudiaspora yuko ngo ari we wagutwaye umugabo none se wunze mvuge ngo John Pombe Magufuli Dr. President nje wamwishe none se kumwica bitandukane umuntu yarapfuye sibyo yishwe n'impanuka niba yishwe n'impanuka byanze bikunze ubyiyemeje burya bazapime barebe mu bwonko niba ari muzima kuko biriya nta muntu muzima ufite ubumuntu utekereza ushobora kwishyira amaraso y'umuntu maze nayo itungo biba ari danje kuri ubona afite ubwoba mu mutwe nge mbona afite uburwayi bwo mu mutwe kubera yuko umuntu muzima uza amaraso icyo yakoze mu gihugu cy'u Rwanda turacyari mu minsi ijana yo kwibuka abazize jenoside yakorewe abatutsi mata 94 byanze bikunze ntabwo waza kwiyemeza yuko abantu nyine wishe umuntu kandi uwo muntu urabizi ko mu bantu leta yakoreshaga mu gukura abantu mu biyobyabwenge arimo buri uriya mugabo ni nawe musitari igihugu cyagize muri bintu byacu byo gusenga bya gospel ni ukuvuga ngo niwe wabaye umusitari nta n'undi uzabaho kuko uriya mugabo yicaranye n'abamanyenyeri ya danje niwe muntu wagiye akabwiriza ibiterane bikomeye birimo aba yamukoreshaga gufasha abantu bavuye ku mihanda mu gutanga ibiganiro noneho nazabawa nahe nahe kuvuga ngo uriya mugabo nta n'undi njye naravuze ngo haba ari abari hari aha bari hazagira umuntu upfa noneho imihanda ibura amamodoka burahanyura tunamara umwaka tumuvuga hereka umwe umwe se inkuru ziracyakora Jay Polly ategeze amara umwaka bamuvuga Jay Polly se amezi angahe yavuzwe amezi angahe ariko Theogene n'uvutse no Musa avukishije aka YouTube channel ahita atangira kuvuga Theogene Pasteur Theogene ntukikwere ku musitari w'imyaka gusa icyiza afungiye gukwirakwiza amakuru y'ibihuha kiriya kintu nanjye ndagishimira inzego kuko yaba biriya bintu adahanwe hari n'abandi bari kuzahita babyuririraho bakabikora ndabyibuka umunsi umwe bazana inkuru yuko uriya mugabo yapfuye abyaye baravuze bati twari hano ndabaganisha barafunga kabisa noneho twatabawe na nantuzi inde na nuriya kamana niwe watubwiye ati nimuhumure nta kibazo nabarunaka babivuzeho ariko bayagitinga bajya kubivuga cyane havuze ni ibintu birakora ku bantu inkuru mfite rero itari ivumbi kameramani wanjye naza kubyerekana nuko mufunga hari indaya yari iriwe nanjye amakuru arahari kubera yuko urabizi ko hari ahantu mfite umuntu wanjye w'umudamu wampaye ikiganiro cye cyamubwiye amuvuga byose abandi bakobwa yego abandi bakobwa Brigitte rero ni ukuvuga ngo yari icyo cyo cyari kiriho cyari kiriho n'amakuru akugeze noneho cyane ngo bamufashe yari afite indaya ahubwo subira cyariyo ubuse yazaba izishyurirwa inzu se ese yagenda itishyuje cyane hari abantu bizirika izishyurwa na ubu keretse wenda niba ihafashe akageto ikajya nyine yinjirizamo igakwera ibyo ngibyo rero yego reka twemere njye mba ndi ahantu habishinge abantu hamwe wenda ko yatwikaga ariko se umupasiteri umukozi w'imana iyo nda yari ije gushaka ikigo ntabwo uri pasiteri uriya ni umuntu mu bapasiteri ntazwimo nta hantu yigeze asengerwa ubupasiteri so mu bavugabutumwa ntabwo arimo kuko byanze bikunze yaza kuba ari umuvugabutumwa byari kumvwa wenda yuko ari ahazwe yego nta dini azwimo ni umuntu rero w'aho wishakira ahita itu ariko ntabwo mperuka hashize bamwitaga inzererezi ni inzererezi mbi cyane ndetse
bo mu buryo umuntu nanjye nanasubiramo nkabivuga nuko ubwiwe yiyemeje kidashoboka kwitwa ko basi ntiwananyweye nayimbwa ngo uzitubwire ngo nanywe amaraso yimbwa amaraso yamenetse mu modoka umuntu barimo baramubabaza ibyuma kugira ngo bamukuremo uti mubamwishe mubanyweye amaraso mu bapasiteri icumi nanjye ndimo none bamubaje abapasiteri yasangiye ati ntabwo ati mbavuze byaba ibibazo ikintu uzi buragiye umuntu umbwira ngo ave ikuzimu ubu n'ikintu mfite ndi kubaza abantu nibyo koko wavuyeyo ariko se niba wavuye ikuzimu wasengewe nande ninde wagusengeye kugira ngo uve ikuzimu kuko genza abantu benshi ngo bavuye ikuzimu uyu muntu ukubwira ko avuye ikuzimu tuzingwa bagiye ikuzimu ngo abafite amafaranga bagira ibyubahiro cyane iyo bataguha amafaranga baguha ibintu bibiri icyubahiro bakaguha n'amafaranga kuko ntiwagira icyubahiro udafite amafaranga baguha icyo bita icyubahiro noneho bakaguha amafaranga icyakora ukagira inshingano mugirane ku buryo ugomba kuzubahiriza wazubahiriza utazubahirije baragukurikirana rero uyu muntu utubeshya ngo avuye ikuzimu yibera muri jeto yabuze nayo kuyishyura nyirinzi ahora amumereye nabi birirwa mumenaho inkari ubwo se wambwira ngo uyu muntu yagiye ikuzimu ate abandi baratubwira bati amazu arahiye amamodoka arahirimye ibiki n'ibiki kuko twanze kubahiriza inshingano etaje iri kugenda iyonga ahantu na namwe nta n'izina azwiho basi nta n'iryo muri sibo mu isibo ngo atubwire ati nigeze gucuruza wenda nk'akamangazini gatoya gafite nka miliyoni ijana cyangwa se icumi uzi ko hari umuntu urandika kuri titire ngo pasite manuel arafunzwe ngo ni wa mugabo mwese mu ngo wa mugabo njye mwita wa mudayimoni kuko izina wiyise ni ryo uri ryo niba wiyise igihe uri igihe niba wiyise umurozi uba uri umurozi hari umudamu numvise wiyita ngo ni umukuru w'abatwezi arewe ngo ni umukuru waba yabanje ngo ndi umukuru w'abarangi ejo bundi rahita avuga ngo ni umukuru w'abacwezi abarangi n'abacwezi batandukaniye ni ukuvuga ngo abacwezi ni abarozi abahagarara ni abarozi abacwezi noneho abarangi ni iriya myuka yamanukanye na sekibi satani babihita abamarayika bera rero ni ukuvuga ngo iyo ubahagarariye ubwo sinzi nyakuru iwuburiwe kubera yuko icyakora nabo bafite idini abari abarangi nabo bagira idini buryo ahubwo basenga satani yego basenga satani nyine kuko banuzuzwa imyuka n'ibi by'ibirimi barabigira buzuzwa n'ibirimi bakavuga ivuga indi mutanyutse izo pasita korode yavuze ejo bundi za pasita korode se ko n'abakameramani bose baba bazi mu mwanya wagira imyuka yavuze noneho irenge ndavugane ubabwire nange ndabwiriza oya wari wese yabwiriza yabyiyuzuza si ukwandika se ati kororokini nevakini parasitamoro irabirangije ubuhanuzi si ubwo ntaho nyine imana irakubwiye ngo uzabona imodoka noneho ikibazo cy'abahanuzi bamwe n'urwo rurimi urwitwa urw'ijuru rurahinduka igihe kiragera uko usenga bigahinduka umwe yaguhaye mu kwezi rugahinduka kugira ngo hatazagira abarumenyera ariko indimi z'i Kigali urwo aherewe aza kuri yutube ni rwo agumana ndakumva papa nicyo kintu ngo arakubwira ko ndakumva ubwo rero aho ngaho babigaragaza izo ni izo wihimbiye uwakimiro nk'uwo yarafashwe ati kuwa riteme ndakanyago hari undi wavuze ati yavuze ngo ikira yaravuze ngo ngo birimo ngo sima ngo nimunzanire umuntu muzure kandi amaze kurira ngo toje ni inzahuke yapfuye ndavuga nese kuki atahise ino nshuti ye yamubwiye kujya uganda ngo bajyane akamubwira ngo hari ibibazo bihari kuki adahise avuga ati ahubwo mbere yo kumucisha aho mu musehashika nimumuzane hano tubanze tubigenze gute birimo ngo sima tarabika ati kajina ati mirimo ngo sima ati nimumuzane ndumva amavuta aje kajini pawuro ibi bintu byabo mwana byaraharurutswe niyo mpamvu utamenya uwo ukuri n'uw'ibinyoma so karo uyu mugabo ibi yaje agafungwa ubu ngubu bari gukurikirana ubugenzacyaha bibereye isomo
kubakoze b'Imana kuba pasteli n'abandi bantu bari kuza kuri YouTube batwika gye rero icyo nasa wenda mbere yuko bitubera isomo leta nirebe nabandi kuko niba bajinje muri dosiye ya yunote Eugene nibagende banaturebera abapasteli bagiye bishima yuko yapfuye bavuze ko babihanuye nabo babarebe babahamagare babanababaze uwo muntu igihe babahanuriye yababihanuriye ko sinzi niba ni urugero nguhanuriye nti wenda ugiye guhura n'impanuka none narangiza kuyiguhanurira yagusohoraho ngasigara nishimira kuko wapfuye wishwe n'impanuka ubukozi bw'Imana naba mfite kuko umukozi w'Imana impamvu itwereka ni ukugira ngo ngusengere ibintu ufite birangire ariko nawe ubwo waba ushaka kugambanira abakozi b'Imana bagenzi bawe abakozi b'Imana bagenzi bawe umukozi ni umukozi asigira kontara uba niyo umbwira uti urimo uragambanira abana b'Imana impamvu rero aba bantu bakora ibyo bashaka umukozi yashatse arabikora yatabishatse arabyihore aba rero bitwa abakozi b'Imana bari gukorera ijisho n'ibyo bakeneye rero mvuze ngo ribu nikurikirana abo bose birase ko bahanuriye Theogene bagende babashake babazane banababwira uko bahanuye kuko bahaririye hiti pe umwe ati narina undi ati nari nabivuze twatujyanye aho ngaho rero ni ikintu kigaragara nko kwishima hejuru nk'uko uriya nawe bamufunze bavuga bati ibyo wakoze ntibibaho ati wishimye hejuru y'umuryango wapfuye bamwe bati noneho amapasiteri yabaho noneho abayagakorwa cyane rega abantu burya bakunda ariko nanone akandi kabazo amapasiteri nubwo akoze iki kintu umubare munini w'umudiyasipora ubu muvuye oya se kandi ndabikubwira nkuzi abadiyasipora oya zimpe nyine zimpe nzumve ni ukuvuga ngo ukijyana umuntu muri ribu bakamenya yuko nk'umukozi w'Imana wirwaniriye ukajya kurega umuntu agafungwa kimwe cya kabiri cy'abadiyasipora bitakigendera wenshi intege umva umudiyasipora inama akugira akugira inama ivuga ngo mwihorere icecekere senga ariwe ko bakora ariko bakimara amakuru akimara kugera kunuze banditse kuri ku gihe bakandika bati umukozi w'Imana bita runaka wiyitaga amaze gufatwa arafunzwe ubwo umenye neza ko mubo wari ufite hari amanimero menshi ahita ashyira blacklist simbikubwiye uyu munsi munsi ni 28 yego reka uzaba bireba ndagira ngo nkubwire ngo guceceka kwa mama pasiteri buruzi impamvu abantu bashaka kuvuga nuko bagira ngo barebe nyakuri yuko ashobora kuba araho kari akantu yari yakoze ariko keza ko guhorana imbabazi kwereka ko abantu afite imbabazi ariko aka kantu kabaye wenda amakuru tutaramenya nuko ariwe wamureze ariko muri dosiye nibigera mu rukiko mu bushinjacyaha bizahita biba ngombwa yuko n'ubundi abantu bamenya uwatanze ikirego ubundi azagaragara ubwo rero bikimenyekana ko ikibazo cy'abantu si ubwo abantu umuntu yabahaza ati bavuga bati guceceka kwa Asia turabirambira nanjye nari ndi mu ruhande rw'ababwira Asia ngo niyirwa narwanirire umutware we umuvuye hutese none umva jyewe simuvuyeho ndanabishyigikiye ariko abo bita abadiyasipora bo ntacyo bibabwiye bo bayishaka guceceka urumva bashaka guceceka nubona ba Mutesi Pasta Mutesi aceceka si uko atavuga ahubwo baza ubwenge bwo guhisha bya bintu na wa mubabaro bafite bakaba babikoresha nkanjye agahita mpa amakuru cyangwa akayahundi akamubwira ati gihe abantu bamereye nabi ukaba ahubwo we nk'umuntu wenda ushaka kumva iryo shyaka ukaba wabisohora ariko watavuze atabonetse muri furemu
uzarebe yabonetse azavuga ngo Imana igira neza ikigeragezo cyose ucyihanganamo ni hahandi uri mwisi uzavugwa ariko afite abari kumujomba guri inkota YouTube yose yatigishijwe nawe ari bizina Mutesi bavuga ariko uzara uzumva igihe yaza ngo asubize niyaje aravuga ati mwana wanjye ariwe urumva uzabibare ni umuhanga ni kimwe n'umugore bita Mama Charlene uyu mugore nawe we akunyurira inyuma cyakora nararahiye ama nimero yose ampamagaje bitanshyira blacklist no kuri mbabarira yu aragu yarantutse ankuriraho burundu anyita agera ubwo anyita ingajya anyita gacenda anyita ibiti ndavuga ni yewe ndapfuye ndavuga ni ariko ntunanye babese ko ndi umugabo mbyaye gatatu ngo reka reka yarantutse umva yaraguhamagaye se yarampamagaye ati kire baba mana yanjye we mbega mumasha naramutinye ku buryo niyo mbonye yanditse commentaire naranayisoma nitanyisiba mwirukire pe yarankanze niwe mugore twankanze mu bitutsi ariko n'umuhanga arakwihorera kuri YouTube imva yahageze abamarayika akavuga byiza ati ikigeragezo iyo kibaye gutya ukora ibi ni ariko nta munyamakuru wamukozeho inkuru nta n'umutumirwa wamukozeho inkuru atarahamagara ngo wibaza uwitwa Oridado kuri de choice 2023 urazi ibintu yankoreye cyangwa yankoreye ibintu ubwo buranyica nagize niwe muntu wanutse ngira ubwoba kuko umugore mwiza nkora yatukana tukamabona ari sawa nshuti nyine hari abantu b'abahanga agukoreye ibintu uzatinya umuntu uzakurya urwara akajya acunga abantu barimo barebye hirya akakurya urwara iyo utase baravuga atakubaritse kwitakisha hari abantu bo biberaho gutyo babaho wivuga akagukorera ikintu ariko agaceceka komera ubutumwa utariye n'indimi ikintu namubwira cyo ntagakiza njyewe naravuze ngo ntagakiza ntukarye indimi kandi uri umugabo ya Mama Charlene nakwiriye gukizwa bushyashya mubwire ongera akwiriye agakiza pe iki kintu anakizeho narabimubwiye na n'ubu kandi nkibivuga akwiriye agakiza agafatika akabwiriza ariko nawe yarabwirijwe naho ibintu byo kwihisha inyuma ya kamera noneho yibere mu gashinga keza ko kwigisha guteka ngo yabonye ibyananiye Shadibu akwiye kubikora da Shadibu se ko azi no kuzunguza amashanyarazi se biriya ngo ntabwo uzi se ya tekinike y'ikibuga cy'indege se ubwo ngubwo ariko da ariko njye mfite ikindi kibazo n'abantu bazabyandike muri komante kuki abafite ikibuno cyitwa cyiza bose bumva bakirata imbere ya frame ya kamera ariwe neza ubwo warata iki onesarate ariko ibyo byakabaye muri sekira ntabwo byaba muri gospel ariko njye reka nkubwire wenda dukijijwe hari biba bidakwigomba kuza nk'abantu bakijijwe kuko igihe waba mvuga utumye twa Mamirene yitwa nde mama yitwa Mamirene yitwa Eliane waba undi ubyibushye uvuga ari guseka cyane na Mamirene yitwa mama nde ntago mwibuka neza uwo muri ADPR ukunda ko yambaye ibitenge aniteze ikindi ubyibushye ufite amatama uyu wa Mukovese yitwa nde uri abasohotse se yarasohotse si ujya uvuga ngo niba ufite ikibuno nyine kirate ariko si ubwo ikibazo Shadibu arata icyo kibuno kugira ngo azahamagarwe n'abahanzi niba ari ak'inyuma agenda akabyine tu agashyireho kubide ariko se nka Mama Charlene yazana icyo kibuno ngo kirebwe nande iriya etaje se wayuba kuri umugabo mu gihe cy'amezi abiri hari umugabo rero ariko sha sinzerutse kuvuga ngo ama etaje meza yose nayo abagabo Mama Charlene yavuze umwaka umwe agaruka ari muri etaje ariko ngo abagabo mwajya mureba kure ariko etaje yo wabona ntuyiboneremo amahoro yunguye iki ese Mama Charlene yaranguraga mu Bushinwa yaranguraga i Dubai ariko ibyo byose biragaruka ikibazo muzabimenya yuko ari amacumbi
Eh oya da. Mbabarire. Ya ko kantu vuze ni kabe. Muzabimenya ko ari amacumbi. Tambwira ko sari yampaye. Bitirira ibintu. Sha umva nkubwire. Eh. Cyakora reka nshimire umuntu umwe nzamuvuga ngarutse. Eh. Ubashe uzi kuba kamera neza akabahishusha. Akabaganiriza neza baraziranye. Yarangiza akabahamagarira umudiaspora akabamena n'ibyo. Nikorari musanze yitwa ishema ryacu. Mm. Nditwa na masimbi n'amakombe, ya masimbi n'amakombe. Ya kwa rugamba Cyprien se. Nditwa masimbi n'amakombe, nditwa ishema ryacu. Ariko rwose bageraga ishusho ryiza. Aha. Ndiribo zabo bonaga zigaragara neza rwose. Reka nisabire Sabe kugomeza kubakorera ubuvugizi. Sabe se kanda jate. Nabasabira ubuvugizi nabakorera ubuvugizi. Nivugeraga masimbi n'amakombe. Eh narimvuze nyina abagomeza bakorera ubuvugizi. Kugira se batwire mu. Ariko buri ugeze ku isimbi wese arakira. Ahongo bisaba kuvuga nyashye. Ariko we uziko mfite umugore w'inzobo wazamujyana na wakajya gukora ikiganiro. Aba yirukanse muri ikigali. Eh umugore wageze kuri kamera. Ariye. Upfu twajyanye ahantu hamwe. Ndiye gusaba imbabazi kwa bo umbaze. Nabujyanye gusaba imbabazi kwa Boazi. Ehe. Turazisaba. Igendera yambariye nyine nk'umunozi. Bisanzwe yene mu. Nakanakora kuri wa mugabo systeme dire yo mu ruhango nyine kamera nibi. Kuraho. Reka jye burare yo kwa Brazil. Se kindi mushinje. Ariko sinajyana umugore wanje nabonye ibyo bitari byabaye. Mujye mumbabarira ngo inkoni kubise mukebu yirenzo. Mujye mumbabarira. Nabujyane hirya bavugaga nyine naho. Nabwo umva nkubwire. Nidukena tuzajya mu ishyamba tujye kurara ubutayu ariko burya ngo ukenafite tungo rika kugoboka iriri yaduka rero niryo natsindiye umunsi narahiraga yuko haba mu bukene haba mu byose ariko handi oya buriya ngo ugeze ngo umuntu ageze kubira bihugu bibiri rwose ngo abadiaspora barimena da mbega ni da ugihorere ariko cyakora umenya na kamera nziza itanga ishusho nziza uziko n'igikara gihinduka inzovu buriya aba bantu yo muhuye visave mugabona na maso ku maso sha harona mamashari narabyibuka naramubwiye nti uzanye Corodine w'Imana wanje ukanamuzana sha wa Corodine yakwinjira ntago iraya yera nubwa byaye gatatu aya kapione kanje buriya aya nubwa byaye batatu azi kafite umugabo na kwijojera ariko nta utatereta kuko iyo yambaye buriya uwo ni umuntu udacyana umuntu umwe muri uru Rwanda niyo yajya ku isimbi umuntu witwa Muhire Jason niyo wazi na kamera iturutse kwa Diamond bagakamera ni mubi pe uko biri ko akora kuri cyo yitwa Maisha ariko isura ye byaranze ari umuntu rero ari umuntu n'amavuta yangaye yanuze uzikara abadati fata ngo agire icyo ahinda yaguze amavuta y'abanyamerika ariko byaranze ntabwo byakunda keretse cyakore iyo yibanze umugabo akoresha wenda mirambo witwa Kavukire azajya arageza mwe ukuntu bacya Kavukire akigurira amavuta wenda ase neza naho Muhire nta vuta upfa iyo yisize ntabwo byemera wasanga ariko yarakuze yisiga amavuta ariko biterwa n'amazi hoza ariko ngo hari undi mugabo biyimye muri Kigali bamwimye yego da kandi shaba bari baranabyaranye shaba nabonye we uziko ariko ngo aho yo nyihoramo ase umuntu mwabyaranye wenda kwima gute umuntu mwabyaranye biterwa ngo nta utinya ishyamba atinya icyo bahuriyemo naryo gute se kandi ariko ni umugabo bita Ndimbati si we shatse kuvuga ni we navugaga Ndimbati ashobora kuba yaragiye muri buriya bwatsi agasanga bumeze neza buranurira se asangara yaragiye hari indirimbo numvise y'abisaha ivuga ngo furutwa ngo furutwe ariko kujya numva nawe mu bajya hariya hantu ujye ubuge ngo ni ugufura ngo utwo twatsi
ngo iri muri ya itwa ntiza ya Mr. Ngabe ntiza ngo nange ndumwe none numveho azo ni wagakuntiza gute twarabyaranye ubwo wagakuntiza ngo nzapfura utwo twatse ngo noneho ngo birangize gute ngo ni poto ni biki nuko bura rero hari ukuntu ndimbati yaba yarahinze mu bwatsi neza akumva ubwatsi nyine burabobereye yarangiza kumva nyine agomba kanda nyine ngarukuntu pfura cyangwa sugahinga kose ariko ni nangombwa buriya ngo umugore wabyaranye n'umugabo byanze bikunze iteka akeshi ntabwo bibikunda kuba ngombwa yuko wa mugabo akumbura umugabo kandi buriya ngo uraba nk'inka ibyawe bwa mbere amata yawe buriya ngo ntaryoha nk'inka ibyawe bwa kabiri ngo bwa kabiri biba ari hata ngo ndetse n'inshyushyu yayo ituma abana bazana amatama urabirashoboye gishyigishwe bwa kabiri ariko kiryoha neza cyane reka ariko ngo igisheke nanone gisaruwe bwa mbere kirabi ngo keretse igikeze bwa kabiri ngo kiba gifite umutobe wa dani baramba bari ibintu bya ndimbati na fidosi uri kubona utekaro oke bino bintu ndi kubona mu buryo bugaragara fidosi ntagikurikiye ikiganiro cye n'icya ndimbati naragikurikiye ni ukuvuga ngo fidosi aravuga ati ngewe ndimbati yanyibeshyeho arambwira ngo ninongere muhe ati ngewe bitewe n'ibyo yankoreye ati ntabwo nari kwemera kongera nanze kongera kumuha niyo mpamvu yaje ansebye noneho mu buryo uriya mugore ari kubivuga ari kubivuga nk'umuntu byabayeho aravuga ibintu wenda nk'ibyamubayeho rero biragaragara ko ndimbati yakumbuye umugore nk'umuntu afasha kurera yarangiza agahita avuga ariko umugabo asura abana none se ko yahise ahakana ngo ko yabwiye fidawusi ngo ntabwo ari bwongere kugira icyo amumarira ngo ntabwo ngo azongera kurera bari abana ngo nako ngo no kongera kuba ngo ntacyo azongera kubafasha agomba kubafasha amategeko se abereye hirya ngo niko ngo nibwo bwo bayamuteye njye nagikuri iki kiganiro undi aravuga ati sinaguha nubwo wabigenza ute ese fidawusi we ntabwo ari gusebya ndimbati noneho fidawusi ndimbati nawe naragikurikiye yaravuze ngo ngewe ngo njya ngo naba mbonye ngo ibyo yankoreye ngo ni uko nafunzwe ngo nkongera nkajya gusaba ko turyamana nawe ndimbati yavuze ko ari wo mwaka wa mbere kuva yavuga ngo ni wo mwaka wa mbere yahuye nawe ariko twongere twibuke ko uriya ndimbati yongeye guhura n'ikibazo cy'uko ubwiwe buriya ngo bariya abantu bangana na fidawusi hari ukuntu nyine ngo hari ukuntu buriya iyo usuye igikari cyawe usanga inkike zimeze neza kuko ngo buriya hari ukuntu ujya gutera koroneri urabona koroneri ushobora kuyitera muri pozisiyo y'iburyo cyangwa ibumoso cyangwa ukayitera muri pozisiyo yo hejuru bitewe n'aho zamara nuko rero buriya rero fidawusi ashobora kuba ari uko yabaye rwamwa ari uko ari mazira yuko tafata impande ebyiri urwa mbere rwa fidawusi ndimbati nta kuntu bitewe n'ubwiza amaze kugeraho nta kuntu ndimbati yabura kuvuga ati rwose impa ariko ndimbati yakwiye gusura abana nyine ariko rero buriya fidawusi yigeze gukorera aha turanaganira arambwira ati buriya ngewe sinakongera sinaba narabonye ibyo ndimbati yankoreye ngo nongere kugarama ngo mushe ubwo watwite izindi mpanga mbabarira nanjye sinatwite impanga ariko rero ndimbati ni danje uraza umuntu ukubita koroneri bwa mbere agahita yinjiza ibitego bibiri none se ubwo rero nyine mbese ntuzi ko yaragiye yatera koroneri akagira ibitego bitatu uzi ko ni danje bwa mbere ndimbati na enda bakaba barashobora kuza ibitego bine noneho cyakora ubwo rero fidawusi nibwo bwoba yagize ubwoba yuko fidawusi ntabwo yanga ndimbati ahubwo atinya ko ashobora kwinjira ibindi bitego bibiri none bishobora kwikuba kabiri bikagira kane ubwo rero urumva ko ni ikibazo ntabwo ari uko amwanga ikigaragara ko fidawusi atanga ndimbati ni uko no kuva muri gereza ari uko fidawusi yoroheje yego kandi akaba akunda kumuvuga buri gihe akajya amuvuga ati ngewe nta kibazo mfitanye nawe nubwo mubonye akemera kunderera abana ubundi se kuba muri gereza bimaze arabisi dushishikariza gukoresha agakingirizo
ariko kare akantu ngo nta nubwo nyine nibyo ariko umugabo ku mugore ntabwo bivuze yuko yagakoresha kuko ndimbati yabyaranye na Frida Wose abangabo ni ikigabo cy'ikimotari ngo cyagiye kwa erega bayafunze aba yafuye buri ngo aho yo ahantu yaciye ngo ntihacurwamo asubwo bakugira ku mugoresha ukihana nase ubwo wowe nyine nk'umuntu yabanje gufata ari umukobwa kandi noneho banabyaranye abana beza bana biwe barakeye pe ubwo rero urumva ko kwiyongeza bibaho abayumva rero nawe yatahura oya Frida Wose yaravuze ati sinshaka kuzasubira kwa mu bayisilamu gukubitwa no kugira gute burango bari abatipi yo bakoze ibyabara bahondaga dusoza kuri ingingo kuri wowe ibintu bya ndimbati bibaza kuba kuturambira ibintu bya ndimbati rero reka ngire ndimbati inama niba adakije umwana ngo nduwandike umva nyine mu ruhande rumwe ndimbati ntabwo urari umugabo wo gusha ashaka kuba niba koko ibi Frida Wose avuga ari byo nawe namuzana mugire umugore wa kabiri nagenda ashaka idini runaka hari amadini yemerera abantu ntasanga Frida Wose mu bayisilamu kuko nawe ni umusilamu nagenda musangeyo narangiza araba yemerewe batanu niba afite amafaranga muri abo batanu rwose biraba ari sawa kuko njye maze kubona hari undi icyo akora nanone uriya mukobwa ntemera ko bitabaye njyewe impamvu nemera njyewe ntabwo mbyemera njyewe bitewe nabonye icyo akora ari uko umusitari yanga kwangiza izina ariko buriya nta nduri ivugira ubusa ku musozi aho nyine nakwitetera bya vivina bya madederi ariko mama sava mama sava se sari singo mama sava ari singo ariko nkwibutse yuko burya ngo abantu bakunda gukinana cyane mu kibuga bakinana biriya bintu ntabwo bakunda kuba bajya mu zindi ngingo kandi uze kureba isuku se mukina umupira mu kibuga umupira ugahora muwukina nyine nta bindi mwajyamo uriya mupira mvuga ni uw'amafilimi bakinana murare baba baramenyeranye ikindi kibuga ntabwo bagishobora kukinjiramo ntuzasanga bari abakina ziriya filime uzasanga arenga abo bakinanye ajye gushaka ahandi ajya ahandi urumva rero nicyo kintu cyagiye kibikora ntabwo bashobora ni nayo mpamvu ejo bundi mama sava bamubwiye bati papa sava ati rabikoze rabigize gutatu niwe mugabo arangije ati yewe bati mu izina rya yesu nta mugabo wagira nuko ati jye nifitiye umwana wanjye agize gutya ati siraba naratandukanye ngo uzi impamvu nuko yabonye papa sava buriya baraziranye buriya ni nko guturanisha abavandimwe buriya ntiwanamubwira ngo santima ziba zarashize kuko uko mushatse baba bari kumwe bagiye muri agitingi baba bari kumwe ikintu cyose mu gitanda aho bari gukina ko ari umugore we baba bari kumwe uriya muntu we ntabwo ashobora kuba asa ntagakuru kwa Bowazi ntabwo ntuzayirashirikiza cyangwa rero byanze bikunze niba tambwira ko Bowazi yakubitwaga se mu rugo uriya umugabo agera agafata umwanzuro w'ububwa nka kuriya yatimbugurwaga buri munsi hari hatari babyakurenze hari ahantu isave bitaga mu basasamigozi ngo iyo umugore wawe utamushoboye yagusasiraga ikirago yarangiza agakubita imigozi imivovo munsi wamara gusinze akabyuka akaba afashe cya kirago akarenza akazirika akaguhata icyo bita ishyamba byarangiza nyine akakubwira ati n'ikindi gihe ntuzongere kumenyera kuvuga ngo Bowazi yarashobora akazi kamwe gusa kiye hirya hepfo ariko ari akazi gashobora kuba ariko arashobora ariko mu bundi buryo Belize yaneye ubwoba najya gusaba imbabazi nkahirirwa umunsi wose kandi mu bantu bakomeza umutwe mbamo ndakuzi urawufunga nawe njye mfunga umutwe ku buryo ko ufunga yamfunganye umutwe nge ndoroha noneho nanajyanye n'umudiyasipora niwe nifashishije ndamubwira amerika wenda ndamubwira ajyana umunyamerika barampa karibu ko aribwo bagikora ubukwe ariko iby'umugore Bowazi arambwira tuzi icyo ndicyo
Deriza tuzabavandimwe banje uburyo bameze ati ushaka kusenyera umuryango atuzi icyo ndicyo bwaza ati nagufata nkajya kukwifungira arewe ati n'ubu tuvugane vuga nkomange nite mwijyane tavugane karabaye rero ako yarakomanze inzozi zabaye impamo yarakomanze kuko icyo gihe naje guhita nibona muri ribu nagiye kwirirwa niyanitse iwe umunsi wose madamu ntiyanakora icyo gihe ubucuruzi twabunakome twe tugifite ibintu ubwo nta nyine yahunze ntangije rero Bowazi ahubwo ahantu yagiye kunshyira ubu nihari nyine niba mbona nkubwiye inzozi zabaye impamo hagiye ngo uburyo ukomanga karangira uburyo urukomanze cyane ukinjira bakare bafungura njye rero bafunguye nahavuye kuko tuvuge njye gusura aho ngaho urabona inyuma yawe inzugi nyinshi urafungura abanyirubwo agahita asohoka akubwira ati meze bite karibu aho ngaho ukuntu afungura ntasohoke bikarangira winjiye nyine rero yinjiyemo ubu nihari warumbaje amakuru abo nihari ariko dore agashya impamvu nari nkubwiye ngo Belize ni danje uwo bita pasita korode ajyayo aravuga ati menyereye kuba najya gukomanga nkajya kureba ibirahure ko byashizemo azikora arangije ageze yoo umva Belize mwereka ko atari akagore yaramubwiye ati mwumvishe narara imodoka narumenera hariya atuzi icyo ndicyo nyirabukwe wa Bowazi aramubwiye ati mva nkubwire wowe uzi icyo ndicyo Pastor Korode ari kuburarata. Pastor Korode ati ati nange icyo muri cyo nange nicyo ndicyo. Ati jese muzi icyo ndicyo. Nirinzu ngo abateye. Karabaje. Ateremo Korode ngo aratangira ariko ngabanje gushya ubwoba. Nubwo arimo agenda avuga bahise bamutegeka gukora ikiganiro kivugira umuryango. Reka agende. Aca mujye mubyihorera. Akiriyo. Kurikire kiriho. Ku Gasaro TV. Yaravuze ati ahubwo Belize ni mumuhe inkunga n'umuntu wasigaye wenyine naravuze none hasohotse aravuga ati kimisagara mbonye hari abatipe ngo nyirinzu aramubwira ati ngo afata kamera ya Korode hagati ndayibika Korode niho yarakaye aravuga ati nyine ariko nubwo atubwiye ko yarakaye baranegosiyesha bitewe n'ikiganiro nabonye Korode yavuze ahavuye bavuye ku rukiko hari abamusuzuguye nako hari kuri gereza yarahageze Bowazi aramureba ati nibariya naheze kera arimo ati simba noneho yibaze kugira ngo Belize mwe nakubwiye yahise yihakana uwo bita Ezekiyeli aravuga ngo bita Ezekiyeli simuzi Bowazi oya Belize bakigera hariya bavuga ngo njyewe simuzi usimuzi bise byikubita noneho kuri Bowazi ngo abashinzwe ntuze imfungwa baravuga bati genda muganire ababonye aravuga ati oya bitewe n'ibyo mwankoreye Bowazi ahita mwirukana arabirukana Belize aramubwira ati n'ikindi gihe muzongere kumenyera nawe wumve rero ko umugore buriya ubundi abagore niba ari abagusigarira ku rugo Korode wagorwa gureho Korode koro sha umva nkubwira wigenje se umva ko wigenje ahuye n'umudamu sha ahuye yaramuhabuye ubundi kizakubwira ko Korode ahuye n'umuntu akamuhabura nuko agaruka ati reka reka ati nsenene nabonye ko ziryana ati nimumufashe yahise asaba inkunga ako kanya atari ahantu mu kirangara ati ahubwo nimumufashe Korode yavuze ahavuye haciyemo umunsi nabwo nuko soka bakamushimire rero murakoze cyane bagushaka bagusabe kuri Carlos official Carlos TV akantu ka official ujya ugashyiraho oya TV umusange yonje nitwa P Onika Suez Nixi Hambaga Katarok Katabugari Insoro Sashiga Mfutimashara Project Pizi Sombrero Ya boy Yodano